Uburyo bwo gusevinga rero ni bwinshi nabwo cyangwa se kubika ibyo wakoze. Ushobora gukanda aha kuri quick toolbar cyangwa se ugakanda hano, icyo gihe barahita baguha aho ugomba kuyisevinga. Reka tuvuge yuko yitwa isomo rya mbere, cyangwa se isomo rya mbere gutya. Nitujya gusevinga, icya mbere twahisemo naho kubishyira. Njye mbishyize muri documents, ariko wowe ushobora gushaka n'ahandi, ushatse wabishyira muri music cyangwa n'ahandi hose kuri hard disk zawe ufite muri computer yawe. Hano hari akantu kitwa ngo save as type. Impamvu hano baguhaye uburyo bwo guhitamo ni uko hari amatype menshi ushobora gusevingamo. Urugero, Excel macro enabled workbook, iyo tuba turetse kuyitindaho, ijyanye na programming yo muri Excel. Burya Excel nayo igira programming. Reka turebe izikunze gukoreshwa cyane. Hari ubwo uzakora dokima ariko uzaha abandi badakoresha Excel 2016, bashobora kuba bakoresha Excel za kera nka 2003. Sinzi niba hari abagikoresha 97, verisiyo ya 97, ariko hari abagikoresha 2003, hari abakoresha 2010, hari abakoresha 2007, hari n'abakoresha 2016 na 2019 nayo yarasohotse. Iyo rero ubisevinze muri iyi ngiyi, ukuntu Excel ikora, file yose yakozwe muri verisiyo ya kera, verisiyo zose nshyashya zirayifungura. Ariko nuyisevinga muri verisiyo nshyashya nk'iyi ngiyi turimo, birashoboka ko izagorana muri 2003 cyangwa muri Excel 97 cyangwa 2007. Niyo mpamvu rero biba byiza kumenya ngo ese uzayiha bande, ni bande bazayikoresha, se bakoresha izihe, kugira ngo umenye uburyo uyisevingamo. Ni nyinshi. Indi type ikunze gukoreshwa ni iyi yitwa CSV. Mu magambo arambuye ni comma separated values, nayo tuzareba ibyayo. Ubundi computer zikunze kuyifata nka text. Birashoboka yuko waba ushaka kubisevinga muri PDF, ariko reka twikomereze n'iyi ngiyi ya mbere ibanza, kuko njyewe nta muntu nteganya kuyiha. Hano hari tags. Aya matag ushobora wenda nko kuvuga ngo hano ndayita isomo, cyangwa se mbere, cyangwa se mwarimu. Ushobora gushyiraho utuntu twinshi, ariko tuzagufasha mu gihe uri kuyishakisha. Birashoboka yuko wazakora ama files ya Excel ahuriye ku kintu kimwe. Wenda urugero, ubucuruzi cyangwa se inyanya, ukaba ufite amafayili agiye atandukanye ariko yose ajyanye n'inyanya. Ubwo bizagusaba ko ushyiramo hano inyanya, kugira ngo nujya gushakisha ukandikamo inyanya, bizahite biza, zizahite ziza zose izifite tag y'inyanya. Kanda kuri save. Ubwo twarangije kuyibika. Nunareba neza urasanga izina hano ryahindutse. Ushobora rero kugira ibyo ukora, ukaba wakwandikamo ibintu bimwe na bimwe bigiye bitandukanye, wikwita ku byo nanditse hano, ukaza kureba ugasanga ntabwo igomba gukomeza kwitwa gutya, kandi mu by'ukuri na ya yindi yitwaga gutya isomo rya mbere nayo uracyayikeneye. Uzabigenza ute? Bizagusaba ko ugaruka hano, nukanda hano bizahita bijya mu isomo rya mbere. Bizagusaba ko ugaruka hano ugakanda kuri save as. Icyo gihe nabwo bazagusaba ese tubibike hehe. Wenda tuyite isomo rya mbere A. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu turi gukorera mu isomo rya mbere A. Nidushaka kongera gukoresha isomo rya mbere, biradusaba ko tugaruka hano tugakanda kuri open, tugafungura isomo rya mbere. Tuzifite zombi ari ebyiri zifunguye.
ku bijyanye no gusevinga, reka tube turekeye aha, nakweretse aha, nkwereka aha, save na save as uzi kubitandukanya, mu gihe ugize icyo uhindura ushobora gukanda control S, control na S, icyo gihe bigahita byisevinga muri iyo fayili uri gukora. Iyi reka tube tuyifunze cyangwa tuyifungishe iki, control W. Ubwo ndi gukomeza kugenda nkanda hano, hari akantu kari kugenda gahinduka, ndakeka mwakabonye. Ako kantu ni hano, kitwa name box cyangwa se nakwita ko ari nk'agakarito k'izina. Buri kantu rero ubona hano kitwa seri. Aka ni nko kuvuga ngo iki cyose kiri hano ni umurenge, noneho buri kantu uri kubona hano kose ni akagari. Izi ngero zishobora kuba zidahuye ariko zagufasha kumva icyo ndi kuvuga. Iki cyose ubona hano ni umurenge ariko utu ni utugari. Buri kagari rero kagira izina. Buriya ugize utugari tubiri twitiranwa mu murenge umwe nabyo byaba ari ikibazo. Bakita rero aka gaseri bakita bakurikije iki? Bakurikiza ya korone twavuze na ro. Ni ukuvuga ngo aho bihurira ni nko kuvuga ngo dukanze aha ngaha. Ese buri mu yihe korone? Biri muri korone ya E. Korone ubundi ziba zikurikije amarufabe, ntabwo uzasanga korone ikurikije imibare. Noneho rows cyangwa se imirongo ikagenda ikurikiza imibare. Mu kwita rero seri babanza korone bagakurikizaho ro. Bivuze iki? Niba turi hano, turi muri korone ya E, tukaba muri ro ya 13, bivuze yuko nitujya kwita iyi seri iri hano, iraza kuba yitwa E13. Ubwo nitujya hano, nubwo tutarakandaho, iraza kuza kuba yitwa G8 cyangwa se G8. Urabibonye? Ariko ntibirangiriye aho, birashoboka yuko ushobora no kuyita izina ushaka. Iyo bigaragara gutyo uba ubona yuko ushobora kubisiba ukaba wayita uko ushaka, ariko aho ngaho ntiturahagera. Reka tubanze tumenye yuko seri kugira ngo yitwe bakurikiza korone na ro. Ikindi mu kuyita bahera kuri korone ariyo iba ifite inyuguti, bagakurikizaho ro ariyo iba ifite imibare, kandi nta mwanya uba hagati y'ibyo byombi, biba bifatanye. Akandi hano turi kubona bakita formula bar. Aka ngaka ni akantu dukunze gushyiramo amaforumire ajyanye n'ibyo dushaka ko Excel idufasha. Urebye hano hasi urasanga utundi tuntu. Ubu ni uburyo ubonamo ino shiti yawe uburyo igaragara. Nukanda hano iraza kuza kuba imeze nka paje, nk'amapaje agiye atandukanye bitewe n'ibyo ufite. Ariko kuko twebwe nta kintu twashyizemo cyatugeza ku zindi paje, turaba tubona iyi ngiyi gusa. Aka ngaka ka gatatu kitwa page break preview. Ni ukuvuga ngo nayo igenda ikwereka ku bijyanye n'amapaje, ariko byo ibisa nkaho yagiye ibicamo ibisate bigaragara kuri screen imwe. Aka ngaka ni akajyanye n'uburyo, reka tugaruke kuri iyi ngiyi, ni akajyanye n'uburyo ushobora kongera zoom uko shiti yawe igaragara, cyangwa se ukaba wayigabanya. Akenshi ngiye nkunze gukoresha 80%, ariko reka dukoreshe 100% kuko nta bintu byinshi dufite byo gushyiramo hano. Excel rero ikintu cya mbere yigisha cyangwa se umwigisha yakagombye kukwigisha kijyanye n'ibyo ikora, ni uburyo igenda iteranya ibintu, igakuramo ibintu, ikagabanya cyangwa se igakuba. Reka duhere ku guteranya. Birashoboka yuko waba ucuruza imbuto, ni urugero. Niba ucuruza imbuto ukaza gukenera kuzajya umenya ngo ese ibyacurujwe bimeze gute, ushobora kwandika hano
izina ry'urubuto: imineke, avoka, indimu, imyembe. Ufite imineke 48, ukagira avoka 115, ukagira indimu 5 n'imyembe 20. Ukibaza uti ese imbuto mfite ni zingahe? Hari uburyo bwinshi bwo kubikora, wenda hano reka naho tuhahereze titire yitwa imibare cyangwa se ingano. Ikibazo nimvuga ingano ushobora kumva za ngano zihingwa, reka nandike imibare. Kera tukiri muri pirimeri hari abana twajyaga twemera ngo bazi icyo bitaga calcul mental, ariko burya hari imibare utashobora gukora utifashishije calculatrice cyangwa Excel bitewe n'ubushobozi bw'umutwe wawe. Excel rero hano igenda ibidufashamo tutarinze gutekereza ibintu byinshi. Hari uburyo bugiye butandukanye bwo kuba wateranya ibi bintu. Icya mbere, formule yose yo muri Excel, reka mbisubiremo, formule yose yo muri Excel itangirwa na bihwanye. Waba ugiye guteranya, waba ugiye gukora ibindi byinshi tuzagenda tubona, itangirwa na bihwanye cyangwa se equation. Turashaka guteranya. Turashaka guteranya iki? Turashaka guteranya iki tugiteranyijeho iki, tugiteranyijeho iki, tugiteranyijeho iki ngiki. Dufite imbuto 188.